Yes, ni Menya Vuba TV twarabiyemeje, twarabihaye kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Uyu munsi rero tugiye muri ka kanya kahariwe ubuzima, aho tugiye kurebera hamwe ibimenyetso birindwi bishobora kukwereka ko ugiye kurwara indwara ya kanseri. Kanseri ni indwara mbi cyane imajije kuyogoza isi. Kanseri cyangwa kansa bayita indwara y'ikinyejana. Ni indwara ikomeye cyane kandi izahaza abantu. Iterwa no kwiyongera kudasanzwe k'uturemangingo twa kanseri tuba mu mubiri. Nubwo ushobora kudahita umenya ko uyirwaye, ariko hari ibimenyetso bishobora kukuburira ko waba ugiye kurwara kanseri. Ibyo rero tugiye kurebera hamwe mu buryo burambuye, bityo tukamenya kanseri nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS. Kanseri ni imwe mu ndwara zihitana abantu benshi ku isi. Guhera mu mwaka wa 2012 habaruwe miliyoni 8 z'abantu ku isi bapfuye bazize kanseri zitandukanye. Kanseri ifata ibice bitandukanye by'umubiri: prostate, ibihaha, igifu, uruhu, amara, inkondo y'umura n'amagufa. Ngibi rero ibimenyetso birindwi bya kanseri bishobora kukuburira niba koko yaramaze gusagarira umubiri wawe. Icya mbere, kugira ububabare bukabije ahantu runaka mu mubiri. Ubusanzwe umubiri ufata uturemangingo twa kanseri nk'udukoko twangiza umubiri. Niyo mpamvu iyo utwo turemangingo twa kanseri twiyongereye, urwungano rushinzwe kurinda umubiri rurakanguka, rukohereza abasirikare kuri cya gice, ndetse n'amaraso akahagera ari menshi. Ibyo rero bigatera hantu ububabare ndetse n'ibara rigahinduka. Muri make twabigereranya nk'aho haba hari kubera imirwano. Igihe rero ubonye impinduka zidasanzwe, ni byiza kugana muganga wirukanka. Icya kabiri, kurwara ibisebe ntibikire. Nubona ukomeretse, byaba byoroheje cyangwa bikomeye, ariko ukabona igisebe kimaze igihe kinini nta gukira kandi waranyoye imiti myinshi ishoboka, ugomba kugira kuko bishobora kuzamo kanseri. Ni ngombwa kandi kugira isuku iyo wakomeretse kugira ngo za mikorobe zitinjira mu mubiri zikakwangiza bikomeye. Icya gatatu, kubura ubushake bwo kurya. Kugabanyuka k'ubushake bwo kurya bishobora guterwa n'impamvu nyinshi, harimo na kanseri. Iyo kanseri itangiye kukugera amajanja, utangira kumva ibyo kurya utabishaka, ubushake bukagabanyuka. Ibyo biterwa n'uko kanseri ihindura imikorere y'umubiri. Icya kane, kugira ibibazo mu kwihagarika. Kugira ibibazo mu kwihagarika bishobora guterwa na kanseri y'uruhago cyangwa se iya prostate. Mu bishobora kuranga iyi kanseri twavugamo kubabara igihe wihagarika, guhindura ibara kw'inkari, kwihagarika inkari zivanze n'amaraso, cyangwa kwihagarika inshuro nyinshi cyane, kuva amaraso mu buryo budasanzwe. Nko ku bagore cyangwa se abakobwa, kuva amaraso mu myanya ndangagitsina kandi batari mu mihango, ntibagomba kubifata nk'ibyoroshye, kuko icyo ni kimwe mu bimenyetso bya kanseri y'inkondo y'umura. Kuva amaraso nanone mu mabere nabyo bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'amabere. Icya gatanu, inkorora idakira. Akenshi inkorora ikunze gukurikirana no kurwara ibicurane, ariko iyo ubona inkorora ikomeye cyane kandi ukabona imaze igihe kinini, jya ugira amakenga, kuko ishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'ibihaha cyangwa se umuhogo. Nubona inkorora yizanye ndetse ukabona imaze igihe kinini, gana muganga wirukanka kugira ngo harebwe impamvu yayo. Icya gatandatu, guhinduka kw'ijwi. Ushobora kurwara inkorora ugasarara ndetse n'ijwi rigahinduka, ariko hari igihe ijwi rihinduka kandi nta mpamvu, ndetse ukabona bimaze igihe kinini nta gukira. Uzagira amakenga, kuko iki gishobora kuba ikimenyetso
cya kanseri y'agace ko mu muhogo bita larynx. Ibimenyetso bya kanseri ni byinshi ariko turebe icya nyuma, icya karindwi, kujya kwihagarika, ukihagarika umwanda urimo amaraso. Nubona wihagaritse umwanda urimo amaraso bikajya bigenda bigaruka inshuro nyinshi, uzamenye yuko bishobora kuba ari ikimenyetso cya kanseri. Mu gihe rero ubonye wihagarika umwanda urimo amaraso, ushobora kugana muganga bagakora ibizamini bakareba ikibyihishe inyuma. Ngaho rero nguko ibimenyetso bya kanseri ni byinshi kandi biratandukanye bitewe n'igice kanseri yibasiye. Ni ngombwa rero kugira amakenga iyo ubonye impinduka zidasanzwe mu mubiri wawe, ndetse ukihutira kugana muganga kuko niwe wenyine wamenya impamvu y'izo mpinduka. Ni Menya Vuba TV, ni muri ka gace rero kahariwe ubuzima, aho tugenda tuvuga ku bintu bigiye bitandukanye bishobora gufasha ubuzima bwawe kumererwa neza. Twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tenguha n'umunsi n'umwe. Niba utarakora subscribe, ukora subscribe, ukore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utazajya uguma ucikwa n'ibyiza byinshi tukugezaho. Muhorana na Bukalifu. Tanga igitekerezo muri comment, kora like, share kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugera kure. Tuguma dushimira urukundo mukomeje kutwereka. Nyagasani akomeze abahe umugisha udasanzwe. Reka rero tubonane ubutaha. Bye bye.